너의 분노와 원한을 Ndumva uburakari ufite ndetse n'inzika wamugiriye guhera uwo munsi. 네. 네가 Rero rekeraho. 알아. Wabimenya ute? 나는 그날 죽지 않았어. Iryo joro ntabwo aribwo napfuye. 저 있었다고. Banshyinguye ndi muzima. Wibuke wa musore wo murasa yari muzima. 있었던 그 Afande wewe na wa musore bagiye kumushyingura ari muzima. Yarabyibutse iyo bavuze ibintu byo gushyingura. Ati numvaga ndi kubura umwuka, kumwe umuntu ameze nk'abari kumuniga ari kubura umwuka, suffocating. Nsaba ubufasha. 처절하고 고통스럽게 소리쳤겠지. Ndabyumva, ari wataye umutwe, uburibwe ari bwinshi, uri kurira ngo baguhe ubufasha. Neza neza wapfuye nka papa wanjye. Kumbe uyu musore nawe disi kapiteni, papa we niko yapfuye, ariko ntabwo banyumvishe. 네가 죽었다고 생각했으니까. Ni gute rero umwuka wanjye wo guhora wawuhagarika? Se wanjye ariko twawuhagarika uyatangira kwirwanaho. Bamwishe nabi, bamushyinguye ari muzima. Maze umuntu ugushyingura uri muzima akarenzaho itaka sha, urupfu rubi. Ndabyanze ndetse ndaza no kwanga. We ntabwo uzi uko bimera sha. Icyizere cyanjye uwo munsi baragishyinguye bakirenzaho itaka, n'ibyiringiro byanjye uwo munsi bamushyinguye ari muzima mu nsheni. Umuntu ugushyingura uri muzima uwo munsi, dore bamurengejeho itaka. Yumva niwo mujinya buri bubona na karidinari ahorana. Buriya rega ntumubone kuriya yagarutse nyine, nk'uku yagarutse gutya gutya gutya. Tugaruke kuri uyu. 그래서 지금 다 배신하게 Barangambaniye.